turasuhuje kandi nizere ko mumeze neza cyane mwese aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye burasirazo uburengerazuba ndetse n'uburengera bwaryo nizere ko mwabashe gukora subscribe kuri Souvenir TV show meze neza nawe utameze neza nizere ko ugomba kumera neza kuko ibyose ni gatebe gatoki ari gihe umuntu ushobora kumererwa neza ejo bikamera nabi ubwo byose ugomba kubyakira uko biri umunsi wa none nizagitumo zanjye ariko naguye ku mugabo twa Souvenir Souvenir musanze ahantu muri garden runaka arimo kuberamo ubukwe ahantu heza cyane namwe mwese mutarakora ubukwe mufite gahunda yo kubikora mushaka mwaza turabamarije n'idutsa kuko nago aratwishyura ariko nta kibazo meze neza Souvenir ni wane so uyu munsi wa none tugusanze mu bukwe gahantu abyambariye wajyanywe niwe warongoye so turaza kuganira tukubaze uko bimeze imibereho yawe muri ino minsi kuko nimba ntibeshye ejo bundi bari bakwirukanye sinzi uko byifashe uyu munsi wa none byose turaza kuganira icyo tubinyinye mukore subscribe like share ndetse na comment kuri Souvenir TV show ibindi byo muzamudukurikirana gatanu ku kandi gende igiti gite pasonga cy'atanu niyo mazina yanjye banyita meze fresh ndashimye imana Souvenir tugusanze hano bimeze bite waje mu kwe bwo bwande naje mu mukwe bwa yera dukunda ibindi umwana twiganye muri high school rero byari ngombwa ko ngomba kwaboneka cyane cyane ko ari umuntu tuba twarabanye neza urumva ni umwana twiganye turonkome akona superiore tugira gute tubonye turahure urumva ni we muntu twiganye n'igihe kirekire mukoreza abandi musoza za turonkome ukajya mwitatana ariko we twagiye no ku kindi kigo dusanga twahuriye so ni iyo mpamvu rero aka kanya nagomba kwaboneka nka brother wiwe cyangwa se nka musaza we kugira ngo twinjoyenge nyine ikirori cyiwe so tugaruka inyuma ho gato ibyo mu bwano nari nkusanze wenda wambaye neza nimba kandi abantu bavuga bati akenshi na kenshi umuntu ushaka kuvumba yambara neza kugira ngo ako nabo bukwe bujye bubura abavumba kubera ko ubundi bukwe kuyobona agenda neza ubwo kuboneka mu muntu uvuma kwa bavumba nabo bakiryoshya ubukwe usanga mu barabyina rero uretse ko ngenda nari muri abo ariko nagomba kuboneka kuko nari mbisobanuye kuko ni inshuti yanjye ni umuntu twiganye hafi imyaka itandatu guhera guhera mu wa mbere pioniyeri kugeza nyine sina six urumva turi kumwe turi ku ntebe y'ishuri turebana urumva biba ari ibintu nyine birenze tu ni gakeya biba usanga umwana mwigana keretse nka babandi babiga muri 12 years y'amashuri biga batanu usanga mwigana n'umwana guhera primaire ahubwo usanga murenze musoza mwigana ariko nyine iyo hajemo ibintu byo kujya mu maboarding muratatana rero we nk'umuntu twiganye imyaka itandatu yose nagomba kuba mari urumva ibiri ni nka mushyikira kandi urumva ni inkunga ikomeye cyane so Souvenir dusunyeho gatoya hari ibintu maze imigiye kubonaho ngewe hari igihe kimwe nigeze kukubona uri umusheri wa Shania wo na nuko mancha ku mugabo cyangwa kuko n'umugabo ari umugabo akakanya urumva ari yubakiye kandi buriya umuntu wubatse kenshi na mpamvu bafite ubuzima babayemo gusa wenda sinzi wenda icyo wari ugiye kumbazaho nimba wenda ari cyo cyabangamaho nta kintu nakumara ariko ari ibintu bishinzwe nta kintu kibangamaho so nenge kukubaza ujya guhura na Shani bwa mbere na mbere mwahujwe n'iki twagiye tubisobanura cyane uyu munsi wa none abadukurikiye ntabwo baramenya nta kibazo umuntu twahuye nawe ku ishuri urasha na twize ku kigo kimwe mbere ariko wenda nyuma we byaje kugera aho biranga kubera ubushobozi ariko nyine icyo gihe duhura bwa twahure muri bisi tujya ku ishuri ako siga ku bigo bitandukanye nge niba ku kigo cyanjye nawe akiga ku kedura muri bisi kumwe mu ba mwahuriye muri gare ya nuko twamenyanye duhera utubi inshuti kabisa so mu gihe mumaranye tumaranye nge nagiye tumaranye mu buhe bucyuse ubucuti muziranye muziranye kuko nubundi nubundi bajya bavuga ngo aho iminsi y'urukundo yaciye ntabwo ajya cyo urwango rero ibyo biba yo nta numwe washatse ubona nk'uko ngende singo nyine mpamvu bivuze nuko nubundi Shania afite umugabo yaranabyaye
batumuhenda prestasiyo duhumbya musoro ntamba bagira n'urugo ruhire rwiza bagira n'urugo ruhire mpawe nabi mvuze nako kugira ngo ngomba wenda be nagira ikintu bintu ngo bekamo ariko gihe cyo nabi mbivugiye no kuvuga ngo mugawe nawe arabizi ko mwigeze gukundana nawe arabizi nubwo nubwo ntagiye kintu yageze ariko byararangiye mwarigeze gukundana yego byabayeho nyine muri cyo gihe mu gihe cyabyo ariko kakanya n'umugore w'umugabo ngiye nkaba ndi umusinga reka nkubite mvunagura kuko nubundi icyo nashaka kugeraho kagivuge no makano kanya so haramakuru ari kuvuga yuko uri ya mwana ushobora kuba ruwa ayo makuru avugwa nabande se na hehe bimwe hano ku mihanda bivugwa ko nimba ngiye byangezeho hano kandi umuntu usesengura ntago nyempa ntago nyempa kwemera ikintu ntageze kuri nyacyo abantu babazanye amatiku abantu babazanye amatiku bashaka no kuba batuma abantu bashwana bagira ute kiye ku bwange nzi ko nabyo kuko nubwo twakunaye twe tutaragira kuri iyo ngingo ngo twe twaravuze ko nibyo nibiramutse bibaye byaza batwara abanye yero ntifigize tubana gusa umwana yava ni mikera Maria se ngo umwana arava mu mwuka nago byashobaka nyine n'abana bari w'umugabo Souvenir umundi kuva mu gukundana nta maranga mutumigeze azamo ku buryo byashika yuko mwaryamana nako byaje kuba gukora ngo nari mbyemerewe nawe ni yari kubyemera kubera iki kuko icyo gihe twarakundana ariko twari dufite ububasha bwo kuba twakora ibyo ubasha ni gute n'ubushobozi ushaka ko dutinda kuri n'ubushobozi ni iki ni imbaraga mutari mufite ni iki twa tukira abana abana twa dukeneye gukura tukabanza tukarebaho ibintu byerekezo ntabwo ibyo ari byo byari bitu ubwo akanya twabwa yuko ramugabo wiwe yagutega papa ubundi sinzi wenda byatewe n'uko umuntu wese wenda abivuga gusa urumva reka dusoze nyine tujye ahandi kugira ngo bakwifotoze bari kwifotoza n'abantu bahagaritse nyine ukakati nkana tugakomeza bamaze kwifotoza so bibaye ngombwa ko duhindura location kubera ko abantu barimo barifotoza benshi cyane turavuga tuti mbere yuko twimuka twanze tubabwiye yuko twimutse duhinduye location aka kana nti kuko bazamvuga nti buriya Marite ntago ashobora ko yaragutega papu yesu bijibye kuko nubundi imbere barakundanaga barakundanye baranabana ako ari giye biza gushwana arashwanye nange ndaza nanye turashwana barasubirana kandi rwa ngo wawe naho ajya buriya si yari uwanjye namuveho sinshaka no kumuvugaho mana sinkunda kwinjira urugo mana abantu bubatse akenshi kubavugaho ntago ari giye bitagaragara neza kandi nagomba nshaka amakipe kabisa nese Souvenir ubibaye ngombwa yuko urugero wenda ari giye ntago tubifurije ariko baramutse bashwanye kano kanya cyane akagaruka akavuga ati Souvenir naragukundaga kandi nawe niba warankunze wakomera ko mubana ariko se ntabwo byashobora kubera ko ubu ngubu aka kanya abana n'umugabo kandi yakoze ubukwe abana n'umugabo byemewe n'amategeko rero bagiye bakoze divorce nibyo mvuga ntibyaba wibatega iminsi nyine nabo nabivuze oya byihorere byose nshobora kubivugaho mw'abantu mwe oya kabisa ahubwo tubifurize guhirwa urugo ruhirwe Imana ibafashe babone ibitunga abana babone nyine urugo rutera imbere kabisa nge na mutima mubi yesu bigiye gishize mama umuntu aba yari yakiriye nyuma yaho nayo nge narakunda nyonda birangwa aka kandi singwa ariko ntekereza ko mu minsi imbere cyangwa kubera bitewe n'imigambi y'Imana zonye bikagenda neza mukabona Souvenir aka kanya magazi ndi kumwe n'undi muntu kabisa uravuze uti ndi singo bikuje no ku kibazo nashaka kukubaza muri no minsi hari umukecuru uko kugenda hari umuntu uri kugenda ariko ngiye twarigana nambwira ati rero nubwo bavuga ngo ngenda umukecuru nta myaka myinshi mfite mba nanamuruta ndamurusha umwaka umwe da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 d
namaze iminota 30 nkiye kugenzura ko uramukeca umutari kumwe akare kare kuriya nako byava mu mana subwo mwebwe mamubona n'umwirahe n'uramukeca iriya nyine mubona kuri njya kunjye mufata nk'umusazi nane nashakazanye njye mufata nk'umusazi mbamona byara murangiranye rero ni tugatumwanya ku muntu watabwiye nketsa ngo tufashe tugateranya tugafata wa muntu wacu wangiritse rwana ko nayo yari umubyeyi afite abana yabyaye tukamujyana kwa muganga bakamuvura mwebwe se mubona ibintu akora ari byo umuntu mwizima yararangiye ahubwo abasenga mu musengeri nange ubona akamusenya ati
zafata umwanya mu rusengero bya Atari nuko naje mu buku. So uri kubarizwa hemwe no minsi rero. Akanya ndi kubarizwa mu ari nshuti yanjye turi kumwe mu mirambo turi kubana arabishaka no kumutsa kubisama gakote nake. Ushagatira no kara karakubera. Ifoto nziza. Cyara tie kabisa. Inumva rero nake ariko yambwiye ati wejya mu bukwe kuko nawe bimugejeho amana ticket nyine ndatega ndagenda n'umwana mwiza turi kumwe ariko iminsi yo ndi gushaka kunabigenza nanjye ajya gufunda ubuzima bwanjye nuko ubushobozi bwa butaraboneka bwageze nk'umuntu uri hafi aho nka support ya maronaka cyangwa ndanyira n'akazi yandanye undi ibintu bikomeza bahereza nimero yawe nimero ndi barasikibona asi ku kiganiro ariko undi ni 07 8 numwe 07 8 umwe 92 Souvenir katugushimire